Mundire mbaye kaze mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV aho muri mu bice bitandukanye by'isi yaba muri Afrika, muri Asia, muri Europe no muri America n'ahandi hatandukanye mukomeza kudukurikira by'umwihariko abanyarwanda, abarundi, abanyakenya abadukurikira bumva ikinyarwanda aho muri mu bice bitandukanye by'isi nkuko natangiye mbivuga. Nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza kandi mukomeje kunogerwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Nge nitwa Gilbert Gatete, iyi ni Kwizera Yesu TV. Nizere nimba utarakora subscribe ko uri buze kubikora uyu munsi, ndetse yewe mu biganiro tugenda tubagezaho ukazajya udufasha kugira ngo ubisangize abandi, kugira ngo ubutumwa burusheho kwamamara hose ku isi. Mbaye kaze rero, tujye kuganira na evangeliste Igihozo Josiane. Ndazi neza yuko ikiganiro twagiranye mwagikunze kandi mwakomeje kubyerekana ya mu makomenti, ndetse n'uburyo mwagiye mugisangiza abandi. Nizere neza yuko tuzakomeza gutyo bikaba umuryango mu buryo butandukanye. Mbaye kaze rero, nizere yuko biri buze kumera neza nk'uko n'ubundi n'ubushize byagenze neza. Munyemere dusoma amagambo y'Imana yanditse mu gitabo cyo kuva ibice byawo 21, ni umurongo wa 18. N'amagambo nakunze kwigisha kenshi, ariko abantu bakagaruka bambwira ngo nongere inyigisho tuyaganireho, ariko ni munyemere tuyaganireho nanone. Aya magambo yanditse mu gitabo cyo kuva 21, umurongo wa 18 na 19, haravuga ngo abantu nibarwana, umwe agakubita undi buye cyangwa igipfunsi, hanyuma akabirwara iminsi ntapfe, nasindagira ku kibando uwamukubise ntazagibweho n'urubanza, ahubwo azariho iminsi yamaze arwaye kandi amuvuze arinda akira neza. Turaza gusimbuka dusome n'amagambo avuga ngo ni Hoseya ibice bitandatu umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Hoseya ibice bitandatu umurongo wa mbere n'uwa kabiri, naho haravuga ngo nimuze tugarukire Uwiteka, kuko ari we wadukomerekeje, ni nawe kandi ni nawe uzadukiza, ni we wadukubise kandi ni we uzatwomora, azaduhembura tumaze kabiri, umunsi wa gatatu azaduhagurutsa, kandi tuzabaho turi imbere ye. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bakunzi ba Kwizera Yesu Kristo TV, munyemerere tuganire kuri aya magambo nuva umutima wanjye urimo. Ni amagambo avuga ngo Yesu niwe wadukubise kandi ni nawe uzatwomora, niwe wadukomerekeje kandi ni nawe uzatwomora. Imana yo mu ijuru nihabwe icyubahiro. Dusomye amagambo ari mu gitabo cyo kuva, avuga ngo abantu nibarwana, umwe agakubita undi buye cyangwa igipfunsi, abo barwanye ngo hanyuma akabirwara iminsi ntapfe. Uyu wakubiswe naramuka asindagiye ku kibando, uwamukubise ntazagibweho n'urubanza. Ni amagambo mbamo, ni amagambo nkunda cyane, yarankomeje mu rugamba nandi ndimo gukubitirwamo. Avuga ngo abantu nibarwana, umwe agakubita undi buye cyangwa igipfunsi, hanyuma uwakubise akabirwara iminsi. Uwo wakubiswe bakamukubita kugeza ku rwego abirwara, bakamukubita kugeza ku rwego bamukura kuri tere, bakamukubita kugeza ku rwego bamwambura ijambo, bakamukubita kugeza ku rwego urugo rusenyuka, bakamukubita kugeza ku rwego abura urubyaro, desta enima dikita, bakamukubita kandi agakubitwa kugeza ku rwego abura akazi, bakamukubita abantu bose bakamucira imigani, bakamukubita kugeza abantu bose bamufasheho ijambo. Uyu agakubitwa akabirwara, ndetse ngo nakubitwe bya none gusa, ahubwo ngo agakubitwa akabirwara iminsi, akamara igihe kirekire ababaye kubera bya bintu byamukubise, akamara igihe kirekire ababaye kubera igihe yakubitiwemo, agakubitwa akamara igihe atashatse, agakubitwa imyaka ikamurenga, abantu bakajya bavuga ngo imyaka yaramurenze ngo adashatse, agakubitwa amagambo isi yose ikamwota, lastai bin mora, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Uyu agakubitwa kugeza ku rwego abantu bose bamugira amatangazo, bakajya bavuga ngo uyu muntu ngo niko byagenze, umwe akabwira undi, undi akabwira undi, inkuru zikagaruka zitavuga uko zatangiye, mbese bakamugira iciro ry'imigani, ngo naramuka kubiswa amadeni kugeza ku rwego atagifite n'uwo yakwaka ideni, akabura ubwishyu, akabura icyo akora, akahagarara mu majume. Bibiliya yatubwiye ngo uyu muntu nakubitwa ariko agashobora gusindagira ku kabando, Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Akabando ndakagereranya n'amasengesho, akabando ndakagereranya n'igihe cyo kwegera Imana. Uyu muntu yarakubiswe ariko nagataye Imana, agakubitwa ariko agasindagira ku kabando. Bibiliya yatubwiye ngo uwamukubise ntazagibweho n'urubanza, ngo ahubwo azariho iminsi yamaze arwaye kandi amuvuze arinda akira neza. Haleluya! Ndashimira Imana
imana ko ikibazo atari ugukubitwa mwene da turi gukubitwa n'iminsi muri ibi bihe mwene da turi kunyura mu makuba n'ibyago n'intambara ikibazo si ugukubitwa ahubwo ni ugukubitwa ukibagirwa imana ikibazo ni ugukubitwa ukagwa hasi ikibazo ni ugukubitwa ugapfa ukava mu byizerwa gupfa ndi kuvuga si ugushira mu mwuka ahubwo gupfa ndi kuvuga ni ugupfa udakijijwe haleluya ngo agakubitwa kageza ku rwego buri ubugingo ngo uyu muntu naramuka kubiswe ariko agatora kabando kitwa kwegera imana kitwa kongera gusaka imana bundi busha kitwa kongera gukiranukira imana kitwa kongera guharanira gukunda imana no kugendana nayo agakubitwa ariko akarushaho kwegera imana Yesu nashimwe bibiliya tubwiye ngo uwamukubise nazagibweho n'urubanza yahubwa zariho iminsi yamaze arwaye iminsi yamaze abantu bamuseka iminsi yamaze abantu bamukoba iminsi yamaze abantu bamunyega iminsi yamaze abantu bamumanikira amatangazo iminsi yamaze azariwe dekile borestire azariwe iminsi yamaze yarambuye ijambo azariwe iminsi yamaze abantu bamwamamaza bavuga ubusa azariwe iminsi yamaze akennye azariwe iminsi yamaze atabyara imana ishimwe azariwe iyo minsi yamaze arwaye ngo kandi amuvuze arindakira neza imana ishimwe ndashimira imana y'amahoro yuko hakwiye kuvurwa kugeza ku rwego umuntu akira neza ndabinginze bene data imana irimo ivura umuntu yari imana yamwivuriye iramuvura karindakira neza haleluya ndashimira imana twasomye amagambo ari muri Hosea avuga ngo nimuze tugarukire uwiteka Yo haleluya amagambo avuga ngo nimuze tugarukire uwiteka uwiteka niwe wadukomerekeje Imana ihabwa icyubahiro kandi ni nawe uzadukiza Imana ihabwa icyubahiro ngo kandi azaduhembura birashoboka ko maze yukubitwa ukitwaza abantu ukavuga ngo nibo bandoze ngo nibo bamfatiye ibyanjye ngo nibo bambujije gutera imbere ngo abantu birashoboka ko ukubitwa ukabuzi ko abantu aribo babigizemo uruhare nakwibutsaga ijambo rimwe ryanditse mu byahishuwe rivuga ngo Imana niyikinga nihagira ukingura kandi niyikingura nihagira undi muntu ukinga imana yagukingiranye nta muntu numwe wagukingurira imana yagukinguriye nta muntu numwe wagukingirana haleluya rero bishatse gusobanura ngo niyigukubita ntihagira undi muntu ukomora kandi ni nayo yomora ntihagira undi wongera kugukomeretsa imana yacu ni ishimwe kandi irakomeza ivuga ngo kabiri haravuga ngo izaduhembura ngo tumaze kabiri ngo ku munsi wa gatatu izaduhagurutsa kandi ngo tuzabaho imana ihabwa icyubahiro tuzabaho turi imbere y'imana kuko twakize ibikomere kuko twavuwe imvune kuko twomowe inguma haleluya ngo kuko twavuwe neza tugakira imana ishimwe ngo azaduhembura ngo tumaze kabiri ku munsi wa gatatu duhagurutse reka nguha amakuru nta gushobora guhaguruka utahembutse ntago bishoboka iyo umuntu atahembutse akizahaye ntago yahagarara ngo byemere ntago yafataga abando ngo byemere ariko Imana itwemere kuduhembura igihe twatakaje itwemere kuduhembura iminsi tumaze igihe itwemere kuduhembura igihe umaze uvunika igihe umaze mu muruho igihe umaze ku mibabaro Imana izaduhembura Haleluya twizeye Imana kizaduhembura Imana ishimwe ntago nzaho wazahariye ntago nzaho wakubitiwe ariko ikigaragara Imana itwemere kuduhembura ngo kandi kanaduhagurutsa ndashimira Imana y'amahoro kuko itaduhembura gusa ahubwo nyuma yo kuduhembura iranaduhagurutsa Haleluya yari Imana yaguhagurukije nta muntu kwicaza kandi yari Imana yaguhagurukije basha kuvuga bikumvikana yari Imana yaguhagurukije hari ibintu Imana ikora hejuru yo guhaguruka hari ibyo Imana ibanza kuprepara hari inzira Imana ibanza guca hari ibintu Imana ibanza gukura mu nzira iteka iyiguhagurukije ikurinda imisumari yo mu nzira iteka iyiguhagurukije ikurinda ubunyerere haleluya haleluya Imana yacu ishimwe kuko ahantu hose tugenda nubwo twahura n'amabuye nubwo twahura n'amazi asuma niko Imana ivuze Imana ikwemereye yuko izaba
abana nawe yaba mu mazi menshi yaba mu gihe cy'umuriro yaba mu ntambara nyinshi yaba mu bikomere ufite yaba mu ndwara umaranye gihe iyi Imana yakwemereye kubana nawe ikura amabuye mu nzira ikura ibisitaza mu nzira ikura ibidafite umumaro mu nzira haleluya ugendana n'Imana wumva ufitiye icyizere wumva ukomeye nari mvuze ngo Imana y'amahoro yadukubise yongera itwomore Imana yatudesire binitando yongera itugarukeho ahari niyo yabyemeye byongera kudushikaho ahari niyo yabyemeye ko bigushikaho uko ngukumeze ni Imana yabyemeye buri itabyemeye hari ibitakugeraho ariko iyo yabyemeye ijya yemera ko bidushikaho kandi umva ko Paulo yavuze yaravuze ngo byose turabyemererwa ariko siko bitugirira umumaro haleluya bene data ndabifuriza kuguma mu mwanya ndabifuriza guhagarara mu gashikama yewe uri mu rugamba rukomeye nakwifuriza kwegera Imana iki ni igihe cyiza cyo kwegera Imana iki ni igihe cyiza cyo gushaka Imana iki ni igihe cyiza cyo gusubirana n'Imana iki ni igihe cyiza cyo kwiyunga n'Imana kugira ngo ikugire umumaro kugira ngo igukomereze amaboko kugira ngo igutandukanye n'andi mahanga kugira ngo yongere iguhindure igikoresho kugira ngo yongere ikugirire icyizere kugira ngo igukize imvune kugira ngo igukize ibikomere haleluya ni wemerera Imana wongere usindagire ku kabando kandi we ku destibone mara we kukomeza gutota Imana ahubwo yiringire kandi uyiringire uhagaze wemye Imana izaguhagurutsa Imana izagukomeza Imana izaguhindurira Imana izagukiza ntago nzaho wakubitiwe ahari ni mu byaha wakuye n'ibyaha byinshi biragenda bikuzurira naho dore ko nta bice bibaho cyaha cyose ni icyaha hari watinze mu byaha bituma umera nk'uwakubiswe urazezengera ubura ikintu kimwe cyagukiza uraho wahera ariko nakwingingira Imana ngo wongere uyigarukire niko uyu muhanuzi Hoseya yavuze ngo nimuze tugarukire Uwiteka kuko ari we wadukomerekeje ni nawe uzatwomora Imana ishimwe nimunyemere dusengane Imana ahari wahuye n'ibibazo ahari wahuye n'intambara bantu bakuvuyeho bantu barakwanze bantu baragutoteje bantu bagufungiye amazi ariko wikwitwaza abantu uyu munsi n'umenye ko Imana yabyemeye iyifunze nawe ubasha gufungura kandi iyifunguye nawe ubasha gukinga Imana yacu ishimwe kuko ariyo yadukinguriye nta muntu wabasha kudukingirana kandi yadukingiranye nta muntu wabasha kudukingurira labitando negere mora heredestido payamanda yasire Imana iguhe ubwenge Imana igukomereza amaboko Imana ikudestibone tando ikuhe kugira ngo uhemburwe Imana ihembure ubugingo bwawe ahantu maze igihe kirekire Imana ihembure ubugingo bwawe ibihe byo gusenga byashize muri wowe Imana ihembure ubugingo bwawe ibihe byo kwegera Imana byagushizemo Imana ihembure ubugingo bwawe Imana yongere igusure mu nzozi Imana yongere igusure mu iyerekwa Imana yongere igusure mu ijambo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti munyemerere dusenga Imana nanyuma twegera Imana igira iki turemera kandi reka mbabwire umuntu wemera guhemburwa n'Imana agashyira imbere y'Imana ibikomere bye agashyira imbere y'Imana kubabara kwe agashyira imbere y'Imana aho yakubitiwe Imana izamuhembura kandi izamuvuza arinda akiri ibikomere izamuhagurutsa abantu bose babireba haleluya yari Imana ibikoze bigira ishusho bigira uko bimera bigira izina Imana ihabwa icyubahiro Mana turagushimiye haleluya Yesu mwene Dawidi haleluya haleluya ni wowe wadukubise ni nawe uzatwomora ni wowe ujye ubyemera ko umuntu ahomba agashirirwa neza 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 ariko ni nawe ujye uhembura umuntu ukamutangirira kuri zeru ni wowe ukura umuntu muri puberi hayidi staya bonetando ni wowe ukuraho umuntu amazina mabi yiswe na karitsiye yitwa n'umuryango ni wowe ujye uhindurira umuntu titre Imana yacu ntihabwa icyubahiro ni wowe ujye uremera umuntu amashimwe ni wowe ujye uhindura ibintu byanze guhinduka ni wowe ukomereza amaboko abadafite shinge na rugero ni wowe ujye uturemera amashimwe aho twakomerekeye aho twaryamye aho twazahaye aho twababariye haleluya ujye uhaduhemurira ujye ubasha kuduhembura kaduhembuza amazi y'ubugingo kaduhembuza ijambo haleluya haleluya iyo umaze kuduhembura uraduhagurutsa izina ryawe ni ryubahwe ni wongere uduhagurutse ni wongere uhagurutse abantu bawe mwami Imana nziza uyu muntu turi gusengana ongera umuhagurutse yahoze ahagaze ongera umwemeshe yahoze yemye ongera umuhe kukuvugira yahoze akuvuganira destin
Ai bonetando ni wongera uduhagurutse nyiringa bimana kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza tuheri Samaria tugeze Yudaya izina ryawe ni ryubahwe bwami bwawe nibuze reka ibyo ushaka nibyo ushima abari byo bitubaho none niteka ryose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen shalom shalom Yesu abaho umugisha mwinshi Imana y'amahoro ibakomereza amaboko kandi nimuhumuriza twomora amen.